it be. Mohira Jason, the promoter. Yeah. Tumye nje memuka icyo nshaka no mutuzo mu byo wanga ntacyo nazi no mu byo ukunda naho nuko gusuko munsi bintera ubwoba naho nahera ndi kuvuga ibyo nakoze ibyo nakoze birasa naho najyanzirikana Mohira Jason the promoter. Kandi mfite ibyo nguhisha kugeza ubu nta mutima ngifite uguhisha ko naguhemukiye Here at Jason, the promoter, yeah.